Nawe navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko sigira urukundo n'abandi nk'icyuma kibomborana cyangwa inzogera irangira. Nawe nagira ingabire y'ubuhanuzi ngahishurirwa amayobera yose n'ubumenyi bwose. Nawe nagira ukwemera guhambaye kumwe gushyirwa imisozi ariko ntafite urukundo ntacyo naba ndicyo. Nawe nagabiza abakene ibyo ntunze byose. Nawe nahabe umubiri wanjye ngo utwikwe ariko nta rukundo mfite ntacyo byabimariye. Urukundo rurihangana rwitangira abandi ntirugire ishyari. Urukundo ntirwirarira ntirwikururiza ntacyo rukora kidahwitse ntirurondera akatara karwo ntirurakara ntirugire inzika ntirwishimira akarengane ahubwo ruhimbazwa n'ukuri. Urukundo rubabarira byose rwemera byose rwizera byose rukihanganira byose. Urukundo ntiruteze gushira. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
yanditswe na Yohani. Ku munsi wa gatatu I Kana mu Galileya bacyuza ubukwe. Nyina wa Yesu yari yabutashye, kandi Yesu n'abigishwa be bari babutumiyemo. Divayi imaze gushira, nyina wa Yesu aramubwira ati nta divayi bagifite. Yesu aramusubiza ati mubyeyi, ari jye ari nawe, ibyo tubigenzemo dute? Byongeye igihe cyanjye ntikiragera. Nyina abwira abahereza ati icyo ababwira cyose mugikore. Hari hateretse intango esheshatu zibaje mu mabuye zagenewe imihango y'Abayahudi yo kwiyubagira. Intango yose yajyagamo inshuro ebyiri cyangwa eshatu z'ikibindi. Yesu arababwira ati nimwuzuze amazi izo ntango. Barazisendereza kugeza ku bugara. Yesu arongera arababwira ati ngaho noneho nimudahe mushyire umutegeka w'ubukwe. Baramushyira. Umutegeka w'ubukwe yamaze gusogongera ku mazi ahindutse divayi, ataza aho iyo divayi iturutse, abahereza bari bavomyeho bari babizi. Nuko ahamagara umukwe aramubwira ati ubusanzwe umuntu arabanza agatereka inzoga nziza, bamara guhaga agaheruka itari nziza, wowe ariko wakomeje gutereka inziza kugeza ubu. Hari kandi aka Galileya niho Yesu yatangiye ikimenyetso cye cya mbere, maze agaragaza ikuzo rye, nuko abigishwa be baramwemera. Ibyo birangiye Yesu amanuka ajya I Kafarinawumu ari kumwe na nyina n'abavandimwe be n'abigishwa be, nuko bahamara iminsi mikeya. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ivanjiri bayivuga bavuga iby'inzoga. Umunyamakuru yigeze kumva avuga ngo Yesu yabwiye abari aho ngaho ngo ntibabahagaze ubu. Ni byiza kuko iyi vanjiri yavuga mbere na mbere ubukwe. Ubukwe kandi natwe turi mu bukwe, ntabwo tugiye kuvuga y'inzoga nubwo nazo zihari, ariko zo tugiye kuvuga. Tugiye kuvuga ahubwo impamvu iyi vanjiri ariyo twahisemo. Iyi vanjiri twahisemo iherekeza isomo rya mbere twumvise yo mu ibaruwa ya mbere Pawulo yandikiye Abanyakorinto, yitwa muri rusange igisingizo cy'urukundo. Iyi vanjiri itubwira ubukwe bw'I Kana ka Galileya, inatubwira igitangaza cya mbere Yesu yakoze yagikoreye mu bukwe, kuko ubukwe ari ikintu gishimisha abantu kandi gihuza abantu. Igishimisha muntu rero gishimisha n'Imana. Turimo tugenda guhimbaza umunsi mukuru wa Noheli uvuga kuri Yesu Kristo Imana yigize umuntu. Ukwigira umuntu kwe rero aje gusangira n'abantu ibyiza byabo n'akababaro kabo. Yesu rero ntiyirengagije ubwo yari Imana ibyiza biguza abantu, ahubwo nawe yumvaga bimureba nk'umuntu. Niyo mpamvu rero ubukwe igihe cyose muri sakramentu nk'iri ryo gushyingirwa Yesu Kristo aba ahari. Iyo twumvise ko n'umubyeyi we n'intumwa ze babaga bari kumwe, byanze bikunze rero turi kumwe na Yesu Kristo aha ngaha. Uwo Yesu Kristo ni we watanze atera inkingi y'urukundo muri aba bageni bacu Edouard na Monia. Urwo rukundo navuga ko bari barufite wenda bataranahura, ariko Imana yararugennye ko uzahura rukabyara ikintu gikomeye cyane, ari isakaramentu duhimbaza. Isakaramentu ry'ubumwe riza kubafasha k'ubumwe, bari babiri bagahita baba umwe. Urwo rukundo rwagiye rukura n'aho bahuriye bararubwirana,
arubwira n'ubwira ukunda tugagukunda ibyo byabereye mu ibanga ariko none uyu munsi babishyize hano imbere yacu twese ntabwo ari ubwa rubanda kuko ntabwo turi rubanda ntabwo turi rubanda turi abantu basobanutse turi umuryango turi inshuti turi abavandimwe kandi n'imana niyo wabibwira mbere kandi imana ntabwo ari rubanda ubwo rero ibyo bavugiye mu ibanga bagiye kubivuga imbere y'imana n'imbere yacu twese twaje kubashyigikira no kubaherekeza no kubasabira urukundo rero niyo nkingi y'isakaramentu ry'ugushyingirwa niyo nkingi ya mbere twumvise ko Pawulo mutagatifu aruvuga avuga ko uko yabateye kose icyo yakoze cyiza cyose agikoze ariko adafite urukundo ntacyo byaba bimaze agera n'aho avuga ati nawe natanga umubiri wanjye ngo utwikwe nicyo kintu kirango gishobora kuba gikomeye atari ko nkabikora ntafite urukundo ntacyo byaba bimaze urukundo rero niyo nkingi y'isakaramentu ryo gushyingirwa urukundo rukaba inkingi y'urugo nk'urwo Edouard na Bonne bagiye gushinga urukundo rukaba inkingi y'umuryango akaba ari rwo ruherekeza uwo muryango urwo rukundo rwigaragaza ku buryo bwinshi hari uwigeze kuririmba ngo urukundo ntirubaho rwabaho ibimenyetso byarwo ariko ntabwo ari byo ntabwo ari byo urukundo rubaho niyo mpamvu ruhuza abantu bagashakana bakabana ubuziraherezo kandi bakundana koko n'ibimenyetso bigiye bibaho ariko ibimenyetso by'urukundo ikimenyetso gikomeye muri byose ni isakaramentu turimo duhimbaza hari abajya batanga ibyo bimenyetso kugira ngo bagaragaze ko bakundana bagahana impano gifuti ariko rimwe na rimwe harabahera mu mpano gusa ugasanga ntibagiye ku mpano ya mbere ikomeye iri hejuru ariko gukunda ese ubonye reka ngende mwarimu ngende abasa kakoze mu ntiya iyi gifuti ya mbere eduwari yaguhaye rukundo rwose eduwari rwose reka nawe rwose iyi gifuti ya mbere eduwari yaguhaye isaha rumva ibyo ni byiza cyane ngibyo rero ibimenyetso ari icyo kimenyetso cya mbere wahaye Bonia nawe icyo kimenyetso yaguhaye iyo saha yaguhaye nyine ni ukuvuga ngo tujye tubara igihe tugendere ku gihe ntituzapfushe igihe ubusa kandi yaguhaye kera none igihe ntabwo cyapfuye ubusa igihe kirageze ni iki ngiki kiratangiye kizakomeza naho ngaho rero ibyo byose biza gushimangira urwo rukundo kuko ngo nibuze yaruguhaye nawe ukarumuha urwo rukundo ruzagume rubarange igihe cyose mu minsi yose y'ubuzima bwanyu ntihazagire icyiza kuba cyarwivangamo ahubwo igihe cyose mujye mwibuka ibyo bihe byiza urwo rukundo yaguhaye aho rwose iyo saha yaguhaye izaba ikimenyetso gihoraho igihe cyose ubwo nawe uzaba uyirinda ariko nuko icyo gihe rwose igihe gitangiye kandi kizakomeza kibe igihe cy'imana igihe cy'urukundo duharanze ko wagenze amahanga hirya no hino wararanganyije hirya no hino usanga muri yari yo waha urwo rukundo kandi birigaragaza ni ikintu gikomeye rero turimo duhimbaza muri aka kanya ikindi giherekeza rero iyo njisho y'urukundo ni uguhorana guhora imbere y'imana ahangaha kandi akagaririye ugahora imbere y'imana urugo rwanyu ukaruhoza mu isengesho isengesho rihoraho rirafasha cyane isengesho rihoraho niryo riza gushyigikira rwa rukundo
bigashyigikira uwo mubano ugashyigikira ibyiza by'iri sakramentu turimo duhimbaza bavandimwe rero twese uko turi hano duture abageni bacu imana kugira ngo iyi mpano y'urukundo yabahaye ikomere kandi tubashyigikire umunsi ku wundi maze bazabeho barambe batunge batunganirwe nyagasani yesu n'abandi nawe naje mu kiliziya kugira ngo urukundo rwanyu rwemerwe n'imana y'ubusaseridoti mu maso y'ikoraniro ry'abakirisitu urukundo rufitanye kirisitu arusendereza imigisha ye araguza kandi akomereza kabiri mu gihe guhana kugira ngo mwebwe uyu atagatifuje umugabo atisi niwe mushobore kubana iteka mudahemukirana kandi murangize neza imirimo yose igenewe abashakanye niyo mpamvu imbere y'ikoraniro ry'abakirisitu nshaka kubabaza ngo mubwire ko mutekereza mu mutima wanyu ibyerekeye isezerano mwifuje kugirana muje gusezerana ku bwanyu bitarimo agahato gaturuka ku bandi ni ku bwanyu murashaka gusezerana gikirisitu muzi ko mugomba gukundana no kubahana imibereho yanyu yose mudahemukirana ibyo murabizi muzi ko abashakanye bagomba kwakirana urukundo abana bose imana ibahaye kandi bakaba gikirisitu murabizi muzi ko abashakanye bagomba kwihangana kandi bagaterana inkunga igihe batinze kubyara cyangwa bari mu cyago eduwari mpomyari murabizi ubwo byose mubizi ubwo rero mubizi kandi mukaba mwarifuje kujyana isezerano ry'ubu gukingirwa butagatifu ngaho nimuhana ibiganza maze imbere y'imana kiliziya umwe aguye isezerano rye yewe eduwari kwizera nimbe ko wowe turabimubwira urusaro mbera umugore kandi musezeranyije ko nazaguhemukira mu mibereho yacu ari mu mahoro no mu makuba waba muzima cyangwa urwaye ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugira ngo gupfa yewe urusaro turabimubwira nemeye ko wowe kwizera kuko kubera kurukaho kandi nsezeranyije ko nazaguhemukira mu mibereho yacu ari mu mahoro no mu makuba haba mu buzima cyangwa urwaye ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha imana nyiruru mudashira nikomeye isezerano mugirane mu ruhame rwa kiliziya kandi basendezemo umushoboye mutagatifu none reka imana yahuriye hamwe ku muntu ntakagitandukanye cyagenewe kugaragaza bumwe bukomeye buhuza abajyanye imbere ya isezerano ryo gushyingirwa turakwinjize rero uz'umugisha wawe kugira ngo abagiye kuzambara babone bakora ugushaka kwawe baguhe mu mahoro yawe maze bazaba iteka bakundana kubwa kirisitu umwami wacu ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye izina ry'imana data nta mwana n'abahungu
Oh.
tusabe yagasane turakwinginze akiri tuba tugwereje duhimbaza isakramentu ry'ugushyingirwa ubaye soko yanjye urabe n'umurinzi utumariza aho urabana ubaye Yesu Kristo umwami wacu
nyagasani wibuke kiliziya yawe yagiye ku isi hose maze uyihegeho rya mbere mu rukundo hamwe na papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Anoni Kambanda n'abatorewe umurimo wa Gitari bose nyagasani wibuke kandi aba bageni Edward na Monia bamaze guhabwa isakaramentu ryo gushyingirwa ni wowe wabafashije kugera kuri uyu munsi w'ubukwe bwabo ubahe no kuzagira abana uko babyifuza kandi neza yawe ibahe kuramba mu munezero no mu mahoro mwibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye icyizere rwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye dusanzwe twitiriwe maze ubakiriye mu bintu biturutaho turakwinze ngo natwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya mubyeyi muhire w'Imana Yozefu mutagatifu mugabo we intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunze kwezi byagiye bisimburana nuko harimo nabo tuzagusinze tukurata ubwa Yesu Kristo umwana wawe Awe Mani Shora Jose, Ikyo Maino Jose Nifuso Jose, O Ijitiris Mana Christu, O Kare Abba Adre Awe, O Kare Eba Muriwe, O Meba Oho Muta Kajifu, O Kiri Ebi Ola, Isi Mura Nite Ewa. Amen.
Thank you.
heze tugeze seminari imbera padiri Adolphe Rukundo Jean Pierre ni ekonome wungirije wa diyosezi ya Kigali. I'm going to go to the house.